usije mu night club warigenda ndi za Rubavu numva playlist umudije ari gukinana hafi indirimbo zaho ndibaza senesa ko tutamubona akora amasho ubundi haburi iki ko mbona indirimbo ziba zikunda izo show nazo ziba zibaye izo nazo ziba zibaye ama night club bari kunese bari bwungukire ko bari kwinjiza aba DJ barimo bara Nadaraza kutubwiye uburyo yinjizamo uko bimeze cyane ko rumwe baraperi kaziba bamaze ari ko bamaze kwigaragaza ariko tumubona muri industry kandi numwihariko we umwihariko bira kugira umwihariko nacyo n'ikindi kintu cyiza ubwo bijyanye n'ibitaramo rero ntago navuze ntago manje se tumva n'ibitaramo iki nacyo kizagira igihe kigere cyabyo cyo kuba yabijyamo cyane ko nyine uvuze ko dufite umubare mu cyo bategura ibitaramo kubera ko nabwo twibuka kubizirikana mu gihe taraba benshi nyine mpamvu uzabona bamwe babihabwa abandi ntibabihabwe kandi ni business umuntu ayikora uko ashaka nuko bimeze nuko bigenda kuri Nesa rero ariko nawe ushobora kwitegura n'ibyo yego birashoboka cyane mu gihe abana sponsors kuko gitaramo kirahenda cyane kuri Nesa tuguhaye ikaze mu isibo radari hagezeho ko narimo kumwumva riba niba line yizamuye ariko line niba izamuye ya bluetooth uri kumbwira twakwakire mu isibo radari yego murakoze cyane kunyakira bimeze bite se aho uherereye bimeze neza aho merereye ni vibe ni ibisanzwe usoherereye mu Rwagasabo ngewe ubu ngubu mba nibereye mu rugo kabisa yego weekend se biraza kugenda gute nta show weekend no kwikodinga show ni next week tuguhamagara mu isiboradari tugira ngo tuganire ku muhanzi mushyashya winjije mu muziki nyuma yuko we umaze gushinga imizi ukavuga uti reka mfate ukuboko umuhanzi mushyashya nibyo uza kudusobanura kugira ngo nawe nituganira tuzajya ibyo tuganira ariko nkawe umwintroduce mu muziki uratubwira idea yavuye hehe ugiye kumwipevera ufite aba sponsors bimeze bite idea ni umuntu nsanzwe nzi ni umuhanzi yize ku Nyundo yabekinze muri Guma rero ntabwo yari yarafashe umwanzuro wo gufata gahunda yo gukora umuziki we numvishe ukuntu aririmba ndavuga se ko mfite studio nubwo ubushobozi ari bukeya butari bwaba bwinshi ntabwo nanjye nagira ikintu nkora mu buryo nanjye Imana yangiriye neza mbonye studio kandi umuntu nyine bino bintu nubwo tubigeraho tuba tugomba gushima ndavuga ati ngiye mu gushima kwanjye nashaka umwana uzi kuririmba kandi wabuze ukuntu agaragaza talent ye hagira ikintu umufasha ibikorwa tukajya tubikora amafaranga ya video gake nanjye ngakora nkayashaka nifashisha abanyamakuru bakamfasha nkabamenyesha ko mfite umuhanzi nuko nguko byagenze ndamuhamagara aza muri studio turarecording indirimbo dusohora audio turashootinga ubu ngubu twasohoye video nziza cyane uyu musore mwahuje gute nabonye akoresha ngo izina akoresha umuziki nabonye bavuga bati ntago risanzwe umuziki mwahuje gute kugira ngo bashe kumuzana muri urugero rwa muzika mwamusanzwe mubana yari umuntu wawe wa hafi no muri famille mwahuje gute wowe nawe ni umuntu twahuje kuva kera twahuje mbona ari umuntu uzi gucuranga gitari uzi kuririmba nkamufata gutyo nk'umuntu uzi kuririmba ejo bundi ntekereje umuhanzi ndamuhamagara yitwaga Stone Vocal mpita mubwira noya turahindura izina dukora ibintu gutya ewana njye ndumva wakwitwa Topic kandi rikagira ikintu ritumarira nuko nguko duhana ibitekerezo nuko nguko turafatanya ariko ntago twari tuziranye cyane bikomeye hanyuma iyi ndirimbo niyo yambere akoze indirimbo niyo yambere akoze bavuga ko ukora umuziki bihenze hari n'abajya bavuga bati impamvu nahozaho nuko umuziki uhenze uyu nguyu uraza kumufatanya gute ukora uwawe ukore n'uwe bivuze kukorohera ni ukuvuga ngo umuziki urahenze yego ariko umuziki uhenze ku muntu utazi kwakira ibyo afite ko kubanza kwakira ibyo dufite kwanza
kuko nitutakira ibyo dufite ntabwo turi bubashe kubona ibindi. Rero ni ukuvuga ngo njyewe umuziki nizereramo ko niba ndi gukora byanze bikunze hari ikintu ngomba kubona. Niba umuhanzi wanjye ari gukora ndi gukora nawe ari gukora pana kwihugiraho gusa nawe hari icyo ari kwinjiza byanze bikunze ku ruhande rw'igikeya. Tuzajya dufatanya rero dukore uko nguko umuhanzi wanjye tugiye gukora. Turi guteganya ko gusohora EP, tugasohora indirimbo nyinshi tukazereka abanyarwanda. No kuvuga ngo byanze bikunze mu bikorwa byanjye ntago najya mburamo ukuntu nawe mufasha yibuze ngashyiraho itafari nabona bikunze ku ruhande rwe kamurekura nawe agakora gahunda ze. Bivuze ko atari wa muntu mugiye kujya muvuga ati nagufashije ibi ibyo wungutse turabigabana gutya no kumushyira muri no kumwitroduce mu muziki hanyuma n'akazi. Yego nta bindi ntago nagufashije ibi. Buriya iyo hajemo nagufashije ibi ntago umuntu uba umufashije. Umuntu utangiye azira ugatangira kumubwira ngo turagabana. Ifoko abanza nawe akinjiza. Then nanjye nkinjiza ku giti cyanjye ko nanjye ndi umuhanzi. Aho ngaho yabaje kumvunikira. Kandi ndatekereza ko aricyo kintu turi gushaka guca muri showbiz. Kumva ko umuhanzi agomba kumvunikira agakora nkagura imodoka nkagura inzu nkarya nkamera neza umuhanzi ashonje. Ariko tujye muri business hari ibyo uzamushoramo kugira ngo agire uko umubranding mu ntangiriro uvuga ngo ntago ugiye kugira ngo agire ibyo aguha iyo ni business amafaranga uzaba uri gushora azagaruka gute tujye muri terme za business. No kuvuga ngo amafaranga ndi gushora rero kugira ngo agaruke ngomba gukomeza n'ubundi nkashora nka making ashobora ko dukoze cyane nidukora cyane ibintu bikagera ku banyarwanda byanze bikunze ndaza kwinjiza. Nabwo kwinjiza biraza kuva muri njyewe nanjye ukuntu nkora kuko buri umuhanzi buriya nawe udakora muri wowe nawe kwinjiza biragorana. Nesa twakubonye ukorana na Beatkiller tukubona muri Radio Empire ariko muri kariyeri yawe hari abantu nawe ushimira bashize itafari ku rugero rwawe rwa muzika nabo ngabo ni bande? Yego ni benshi harimo Beatkiller harimo Oda Pasi harimo Bulldog harimo abantu benshi cyane harimo n'abandi tugiye gusohora album harimo ho abandi bahanzi benshi bamaye support nabo ndabashimira album nisohoka abanyarwanda bazabumva nabo babamere respect. Wabashize kuri album yawe wavuze amazina yabo cyangwa urundi buryo wabavuzemo? Ni ukuvuga ngo bariho na makolabo album nayo igiye gusohoka. Yego ni yawe wenyine cyangwa uri kumwe na Beatkiller nkuko musanzwe mukora indirimbo zitandukanye? Ni yanjye na Beatkiller. Ni yawe na Beatkiller? Yego. Nesa ufite indirimbo zikundwa cyane mu tubyiniro usanga indirimbo z'abantu bazikunda usangaho ama night club afite abantu babyina bazibyina ariko wowe kugarura umusaruro gute? Ni ukuvuga ngo havamo akazi ubu noneho hajeho n'ama YouTube channel. Ni ukuvuga ngo byanze bikunze ndi gukomeza gukora akazi ndakabona nubwo kaba gakeya kakaboneka. Dutegereje yuko n'abashoramari rero baza kugira ngo bakavuga ati sasa Nesa naho tumuhaye icyizere reka tumubone ku rubyiniro atangira nanjye ngafata ku gatubutse. Birashoboka cyane ko twabona Nesa ategura igitaramo cye? Yego cyane. Byaba biri mu nzira? Birateganywa ariko ntago ari vuba ariko ndabimenyesha abanyarwanda kuko ni ikintu mpora ndi gushaka gupanga. Hari abo dupanga ko bazatera inkunga ubwo n'ibicamo nabyo nzabamenyesha. Turacyafite abashoramari bake cyane mu gutegura ibitaramo ari no mpamvu bakoresha abantu twakwita ko ari bamwe ariko so ku giti cyawe hari amagigi y'ibitaramo tujyamo bimeze bite guteramira abafana babigenda bite? Mukwanga abafana banjye abenshi indirimbo barazumva harimo n'ukuntu ngira gutya n'ubu ngubu kwa gatandatu ngomba kujya mu Gatsata hari ahantu bamamagaye rimwe na rimwe bagwaye akazi. Ntegereje rero ko
n'abashoramari batekereza bakantekerezaho kuko already abakobwa turacyari na bakeya muri showbiz bakwiye kudutekerezaho natwe tukagira icyo tubona bakabatekerezaho kubera ko muri abakobwa cyangwa kubera ko mushoboye ko dukora ntabwo ari uko turi abakobwa ariko urabona ko abahungu baradusize sibyo se kubera ko ari abahungu baradusize abakire dufite muri showbiz hafi ya bose ni abahungu sibyo se ndabeshya nibyo natwe nk'abahanzikazi dutekerezweho niba ari igitaramo cya Iwacu Muzika nkuko habonekamo abahungu 7 cyangwa 5 habonekemo n'abakobwa nka 4 cyangwa 5 yego yabigiye kuba icyo nshatse kuvuga yego muri business batugabanye mane ku mufungo wallahi batugabanye ese bashaka ko twiba kandi wazanye umuhanzi mushya giceri cyarabonetse ufite amafaranga ubeze neza ni ukuvuga ngo umuhanzi mushya ni ukuvuga ngo namwe birava mu maboko yanyu rero ni mu musunike kugira ngo tugire icyo tubona ariko natwe tujye dutegura na press conference ariko tubatemo ibintu atari yewe wallahi ibintu atari yewe wallahi ariko ubwo mufite studio cyoroshye cyane kuba yakora indirimbo nubwo zaba ari audio gusa ariko zikaba zihari muri iki kigo cyambere no kubona aho ukorera audio bwihari bintu ni sawa dubihangana bitazabura muri kuva kwa Nessa cyangwa se kwa Bitkira na Topic no kuvuga ngo no kubwira nabo bakire bose bakayamanuramo yego amafaranga umba kundi no kubwira Gaherabana nanjye akamakuru amafaranga nangabanyirizeho bafite amafaranga yo nshaka kuyaryaho nkumva uko bimeze kwa 12 mu minsi yashize hari amakuru nabonye avuga ko mufitanye gahunda hariya muri iriya nyubako byarangiye universe dufitanye gahunda wowe na Gael oya ayo makuru se yavuye ayo makuru yabaye ubu naba mfite video naba ndi Tanzania naba ndi mwari mufitanye gahunda y'imikoranire ngo ashakaga umuraperi kazashyira muri iriya record rap ni ukuvuga ngo rero igitekerezo niba kigifite namfate uyu muhungu tumusigire Bitkira dukora akazi mani Bitkira kurekura oya agomba kundekura none se Bitkira si yaje wenyine asiko mama ameze nk'ababyibagiwe mu binyibutse wanjye munyibutse wanjye ariko nyine iyo gahunda yari ihari ubwo sinzi aho byapfiriye ni ukuzabimubazaho umunsi yagarutse tukabireba ko byari byo umva ahubwo agaruka aricyo kiganiro kitagikorwa tubimubazaho twumva gahunda zifite ayo mafaranga nanjye ngereho wanjye yahumura rwose wallahi twigire ku mikoranire yagutse ngo kandi nyine mwa mwakoze cyane no kudushyigikira mugashyigikira n'umuhanzi wacu yego noneho tujye ku mikoranire yagutse wowe na Topic muzakorana mu buryo bumeze gute ngenda ndashaka kuvuga muri management muzakorana gute ku mwaka n'indirimbo zingahe korabo zingahe abanyarwanda bamenye umuhanzi wazanye mu gihe ukora mu buryo bwagutse gute ni ukuvuga ngo ubundi Topic uko uzi move ya Nessa ibimeze yego niko Topic agiye gukora Topic indirimbo ni buri munsi ariko ikizatandukaniraho ni uburyo ibihangano byo tuzatubikorera promotion turashaka kujya dushaka ko dukora promotion noneho bihagije yego muri campaign y'ubushize mu kwezi kwa 7 mu mpeshyi turi gusohokamo cyangwa twasohotsemo koze indirimbo yitwa Papa ni indirimbo yashimwe cyane munahura na Minisitiri w'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi ariko ntabwo twayibonye ikoreshwa muri campaign byatewe n'iki byarakubabaje ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo kugeza ubu ngubu nta kintu mbiziho mwabaza abantu bateguye abahanzi bajya muri campaign kuko njye nta kintu na kimwe nabimenyeho ariko minisita kuba yaratwakiriye n'ibyo twagomba kuganira nawe twarabiganiriye kandi ntaho byari bihuriye na campaign havuyemo iki mu biganiro mwagiranye havuyemo ibintu byinshi havuyemo kuba Nessa yatekereza byagutse
ari byo uri gukora hari ibintu byinshi kuri Nesa biba bigomba guhinduka nk'ibiki no kuvuga ngo byinshi cyane turabure